Sinakoze umuganda buretse uyu munsi. Oya, nimumbwire igihe wenda umuyobozi mwamuzanye aza kubafata, aza kumfata ngo sinakoze umuganda. Irondo se? Nyine n'abo bayobozi mubambwirire baze kumbwira ngo nihore umuganda ndarirondo nkanga. Irondo ngo rero katarabona agakiza none hatagiye. Oya, abo bantu babaye bayobozi baze bambwire ati dore ntiwakoze umuganda, ntiwarayirondo uyu munsi, cyangwa ntiwakoze umuganda umunsi. Buretse nk'imyaka wenda ingahe, 6 iraje ndatanga mituweli, ntibigeze baza, bigeze banyohereza babatanga raporo ngo muze ngo babafate ngo uriya muntu Ashize imyaka 6 udatanga mituweli. Ni ubwa mbere se wumvise ijambo mituweli muri kino gihugu? Si ubwa mbere, ariko aho Imana imaze kuki uripfobya se? Kuki uripfobya? Kuripfobya nuko ari iki Imana yambwiye. Yarakubwiye ngo ujye upfobya mituweli. Kuri jyewe ntabwo ari ku bandi bose. Hako nta muntu wigeze unkorera dosiye ngo ambwire ngo sinakoze mituweli. Ni kubayitangira kimaze. Kuri wowe. Kuri jyewe kubera ko Imana intangira mituweli si ubwo urumva koko nabigenza. Mituweli nta kintu ikumariye wowe. None se ko ntagwara? Zana resi ya mituweli. Imana Imana yatanze resi ya mituweli. Resi nuko ntabwo ngwara. Niyo resi mfite. Kubera iki? Kubera Imana nyine. Ubwo si umugore wawe ntarwara? Yabyariye imuhira inshuro 3. 3 zose. Ntabwo yigeze rero abantu mutangira mituweli Imana yaramubyara. None se abana urabapimisha muri gahunda zawe? Ntabwo yigeze bapimisha kubera Imana. Abana bawe ntago uzi ibiro byabo. Ibiro bya Imana irabizi. N'ubu ngubu. Ariko ubundi imba gahunda ari y'Imana, nimureke Imana ikore cyangwa mureke abayobozi bakore. Urubaha ndi hagati yacu n'Imana se? Imana niyo ya mbere, ubundi ibindi bikaziraho. Uko bimeze. None ubu ntabwo uzatangira umugore wawe mituweli? Hoya. N'abana banjye bari muri mituweli y'Imana. Nitugutuma kujya kuyigisha se ntuzayigisha? Wowe ntuzayitanga ariko uzayigisha. Nta n'ubwenge nzi bwo kuba nakwigisha. Sinazi no gusoma. Imana itaguhaye ubwenge kandi.